Yesu ashimwe, shalom. Ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje. Igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, ngewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Turatangiye. Reka turirimbe indirimbo ya 93 mu gushimisha, turaririmba igice cya mbere gusa n'inyikirizo. Iravuga ngo: "Umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereyeho wa mbere y'Umucunguzi, nge nkwiza ibyawe nishimye, nsingize, nsingize Yesu wanyogeje ibyaha, nsingize, nsingize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, ngo nsenge nshime nezerwe, nsingize, nsingize Yesu wanyogeje ibyaha, nsingize, nsingize, oh, nsingize Yesu wanyogeje ibyaha." Haleluya! Yesu yaraje, Yesu yaratwemeye, Yesu ari mu ruhande rwacu, ntacyo tuzaba. Turagushimiye Yesu, turagushimiye uri kumwe natwe, turagushimiye, turagukunda, niwubahwe ntushyirwe hejuru. Ushimiye ubuntu bw'umunsi, tushimye tuzinze turirimba aka karirimbo, tubyutse turirimba Mwami aka karirimbo, twibuka ko waje. Erega kuvuka kwawe, iyo kutabaho ntitwari kubona Umucunguzi, erega iyo kutabaho ntitwari kubona kuzuka, erega abera ibituro by'abera ntibyari gukinguka, ariko ukiza ihumure ryari ribonetse. Haleluya! Ukemera kuza twari tubonye ihumure, ukigera ku isi ihumure twari turyakiriye, twari tubyakiriye. Haleluya! Turagushimira ko wadukunze, uru rukundo turarugushimiye, uru rukundo Mwami watugaragarije, wowe ushimwe. Natwe Yesu reka tuvuge ngo turagukunda, niwe wadukunze mbere, natwe turagukunda. Uyu munsi turakuwakiriye n'ubuntu bwose washyizemo, ibyo wadutekereje, ibyo wagambiriye muri uyu munsi, ibyo aba ari byo bikoreka gusa, ibyo utasizeho biveho, ibyo utagambiriye bivemo mu izina rya Yesu. Habwa icyubahiro Mwami. Twakiriye ubuntu bwo kubaho, twakiriye imbabazi utugirira, amaraso Yesu atwoze, hanagure buri cyasha cyose, buri cyandiko cyose, nubwo tuba turi mu itiro dusinziriye, hari aho usanga twacumuye, nubwo tuba turyamye, hari aho usanga imitima yacu yataraye, aho hose Yesu tubabarire. Amaraso Yesu natunyuremo, yoze kandi ahanagure buri cyandiko cyose cy'icyaha cyari kituriho. Imibiri yacu yozwe, tuyogeje mu maraso ya Yesu. Umwuka wacu turahogeje n'amaraso ya Yesu. Amazina yacu turayogeje n'amaraso ya Yesu. Ubugingo bwacu bwozwe mu maraso ya Yesu. Kandi turashinganishije ubugingo bwacu burindwe, amazina yacu arindwe, imibiri yacu irindwe, mu mwuka wacu turaharindishije amaraso ya Yesu. Ibitagomba kwinjiramo ntibikinjiremo, abatagomba kwinjira mu mwuka wacu ntibakinjiremo, uhere none kugeza Yesu agarutse. Shima Mwami. Amen, amen. Adusome Matayo igice cya mbere, umurongo wa 21 kugera ku wa 23. Iri jambo riri kumfasha, iri jambo rikomeje kumbera rishyashya mu bugingo bwawe, nawe rigufashe, nawe kandi. Rigumye kuba rishya. Amen. Haravuga ngo azabyara umuhungu, uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Kuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo ibyo Umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore, ngo: "Dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu, uzamwite Imanweri," risobanurwa ngo Imana turi kumwe. Hareruya! Iri jambo ndarisoma nkumva rwose rirandyoheye, ryongeye kuba rishya mu bugingo bwanjye. Dore umwami ngo oya, pardon, azabyara umuhungu, uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu ibyaha byabo. Turashimira Yesu ko yemeye kuza kudukiza icyaha, akadukiza icyaha. Icyaha kigira ingaruka, Yesu akadukiza ingaruka z'icyaha. Icyaha kigira umuvumo, Yesu akatukiza ibyo byaha, akadukiza n'imivumo yabyo. Icyaha kigira ibihano, Yesu akadukiza ibyo byaha n'ibihano byabyo. Haleluya! Ni ubuntu. Yesu, turabigushimiye ko wabiduhesheje, ko wabidukoreye. Haleluya, haleluya! Ku murongo wa 22 bavuze ngo nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo ibyo Umwami Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bisohozwe, bisohore. Hari icyo Imana yavuganye nawe, humura, azagisohoza. Ntabwo abeshya, ntabwo abeshya. Ariko isezerano rikuru ni iry'ubugingo buhoraho, icyo tujye tukimenya. Rizasohora rero, humura. Naho tuzasohora ay'amahoro, tuzagera ay'amahoro. Ariko ndagira ngo utangarize ngo humura, ibyo Imana yavuze izabisohoza. Kuri iyi Noheli wongere ugarure ibyo Imana mu mana, ibyo wavuze kubw'urukundo Yesu yankunze, azabisohoza. Niba Yesu yaremeye kwambara umubiri akaza kugira ngo ancungure, ankureho icyaha, n'ibyo yambwiye azabisohoza. Ni ukuvuga ngo iri sezerano Imana yararitanze kera, ba Yesaya barabihanura, abahanuzi bagenda babivugaho, ariko igihe cyabyo hano muri Matayo igice cya mbere cyari kigeze ngo bisohore, cyari kigeze ngo tubibone, cyari kigeze ngo abantu babyumve. Turashimira Imana yaduhaye kuvukira ku ngoma ya Kirisito. Hareruya! Abanyamasezerano dukomeze, Yesu abirimo, abirimo. Iba yaratwemereye kudukuraho icyaha akadupfira, nta kabuza n'ibindi byose yadusezeranyije azabikora. Ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanweri, bisobanura ngo Imana turi kumwe. Mwaramutse y'uyu munsi ni ngo Imana muri kumwe. Imana muri kumwe ugenda, Imana muri kumwe uhagaze, Imana muri kumwe wicaye, Imana muri kumwe usinziriye, Imana muri kumwe muri bizinesi yawe, Imana muri kumwe muri tagisi, muri iyo modoka Imana muri kumwe. Uyu munsi Imana muri kumwe, muri izi mpera z'umwaka Imana muri kumwe. Ntibiri gukunda, wowe uri kubona ko bitari gukunda, ariko Imana aho ngaho nyine bitari gukundira muri kumwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Urimo urabona nta nzira, ariko nuko twebwe turi abantu turi kubona nta nzira, ariko Imana muri kumwe yiza aho inzira iri. Haleluya, haleluya! Imanweri, Imana muri kumwe, turi kumwe ibihe byose, ntazadutererana, ntazadusiga. Hoya, hoya, ntibikunda. Imana turi kumwe. Ihumure ry'uyu munsi, bwira umutima wawe ngo Imana turi kumwe. Imanweri, Imana turi kumwe. Aho ndi hose turi kumwe, mpagaze turi kumwe, nicaye turi kumwe, ngenda turi kumwe, Imana turi kumwe. Umwami abishimirwe, Umwami abishimirwe, Yesu Kirisito abishimirwe, ko kubwe atuma tumenya Imana, ko kubwe atuma tubana n'Imana, ko kubwe duhindurirwa identité tukitwa abana b'Imana. Data turi kumwe. Hareruya! Uyu munsi turi kumwe. Iyi Noheli imenya ngo Imana muri kumwe, muri kumwe aho hose. Ibyo turi kubona bidakunda, duhagarare duhamye, Imana turi kumwe. Turi kumwe n'izigikurikira, turi kumwe n'Imana niyo izi ibimfitiye umumaro, turi kumwe n'Imana niyo izi ibimbereye, turi kumwe n'Imana ntacyo nzaba, turi kumwe n'Imana ntacyo uzaba, uri kumwe n'Imana nta kizaguhungabanya, uri kumwe n'Imana umutima nuhumure, umutima ukomere, turi kumwe nayo. Umunyarwanda yise umwana we ngo "Turi kumwe nayo". Yesu ashimwe. Mana, turagushimiye, turi kumwe. Mana, turi kumwe mu rugendo rwanjye rw'ubuzima, turi kumwe mu rugendo rwanjye rw'agakiza, turi kumwe mu mpande zose, turi kumwe muri domaine zitandukanye z'ubuzima bwacu, turi kumwe mu rubyaro rwacu, turi kumwe mu bana bacu, turi kumwe duhagaze, turi kumwe twicuye nijoro mu gicuku. Uri kumwe natwe, uri kumwe natwe. Utabanye natwe, Mwami, Satani yatumira bunguri, yaduconjomera, ariko ntabwo yatumira bunguri, ntabwo azaduconjomera, kubera ko turi kumwe n'Ishobora byose, turi kumwe nawe El Shaddai, muri Emmanuel turi kumwe. Yesu ari mu bugingo bwacu, Yesu twarakwakiriye, uri kumwe natwe rero, uri kumwe natwe muri uyu munsi uduhaye, kandi uragenda neza. Uri kumwe natwe muri bihe by'iminsi mikuru, uri kumwe natwe Papa, uri kumwe natwe wa munyamaboko we, uri kumwe natwe giti cy'inganzamarumbo, uri kumwe natwe Mana ikomeye, Mana isumba ibi byose, Mana iriho kandi izahoraho. Himbazwa, ni wubahwe, ni wamamare. Witeka ni mwiza kandi abereye mwiza abamutegereza bose. Turi kumwe nawe, Mwana, urakoze Papa, singizwa. Iyi Noheri twumve kuri kumwe natwe, byabonetse, bitabonetse, ibyo twifuza, uri kumwe natwe. Aho nyine niho uturindiye, aho nyine niho uduhagaritse, aho nyine niho udukomereje, aho nyine niho uhagurutse ngo utunezeze, utugirire neza. Urakoze Yesu, shimwa Mwami, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Noheri nziza. Yesu abishimire, Yesu abanezeze. Emmanuel, Imana muri kumwe, ntacyo tuzaba, nta kizaduhungabanya. Imana turi kumwe, niyo mubyeyi wacu. Shalom.